Reka tubasuhuze nanone, tubifuriza kugubwa neza buri wese aho aherereye. Ngira ngo uyu munsi nta bintu byinshi, uyu munsi nta gutinda, tugiye guhita dukomeza n'inkuru yacu ya Buranga, episode yayo ya 7. Ngira ngo aho duherukira rero, abana bari babuze telefone, ariko nyuma baza gutuza kuko Buranga yari amaze kumenya ko mukase yayitwaye. Ubwo bari bari aho ngaho, ntibyatinze, mu gihe bakijajaba bitegura kujya muri salo gukoresha imisatsi, ku rupangu bumva ijwi ry'umuntu. Samweli ajya kureba uwo ari we, asanga ari umumotari wari uparitse ku irembo. Umumotari asuhuza Samweli: "Mwaramutse neza." "Waramutseho mota, urashaka ndetse?" "Hari umudamu wari untumye ku mukobwa wa hano witwa Buranga." "Umudamu? Uwo mudamu se ni uwahe mota?" "Ni uwa hano, ninjye wamutwaye mu gitondo, twahuriye hano ku muhanda asohoka nyine, ni njye wamutwaye." Samweli ahita ahamagara Buranga. Buranga nawe yahise aza ari kubaza: "Samwe, ninde unshaka?" "Ni umumotari uri hano, ngwino umurebe muvugane." Buranga aba arahageze. "Mwaramutse mata." "Waramutse neza. Mama wawe rero yarambwiye ngo nguhaye amafaranga, ngo nimuva muri salo muraca ku maduka y'imyenda, ushaka imyenda myiza yawe." "Sawa, murakoze." Ako kanya motari yahise yigendera, Buranga asigarana na Samweli aho ngaho. Samweli yitegereza uburyo Buranga yakiriye amafaranga: "Yewe, cyakoze ndabona bakwitayeho da Samwe. Ubu nibyo menye ko ibyo wambwiye ari byo, 300,000 yose ngo njye kugura imyenda? Yego, ku Mana ishobora byose. Ubwo nyine ni uko bimeze, ugomba kugenda ukayigura yako nyine. Ubwo urumva barashaka ko ufite imyenda, barashaka ko uba usirimutse. Ariko ubwo uzi ko nanjye mu gitondo bosi yagiye ampaye 100,000 ngo kugira ngo sinzabavemo. Ibaza 100,000 n'amafaranga mpembwa atageze no ku 30,000. Samweli we, mbaye nk'itungo bajyana ku isoko koko. Mana yanjye, ubu se nkora iki? Nihe nahungira koko, Mana yanjye? Oya Buranga, icyo ugomba gukora ni kimwe, ni ukuva hano kandi vuba." "Nkajya he se Samwe? Uko ubizi rwose nta yindi famille ngira nzi aho iherereye, na telefone yanjye ntayo basi ngo ngire uwo nakwifashisha. Nimero nagiraga ku gapapuro zose namaze kuzishyira muri telefone ndakashwanyaguza. Ubu se nkora iki koko?" Buranga mu kubura icyo yakora atangira gusenga: "Mana y'urukundo, Mana y'impuhwe, Mana y'imbabazi, nkweretse ibi byose biri kumbaho ngo umbere ubwugamo n'igisubizo cyabyo, kuko jye ntacyo nakwishoboza, mu izina ryawe ryuje imbaraga, amen." Yasengaga Samweli amwitegereza. "Uzi n'ibindi ariko Buranga, n'ubundi nari niyemeje ko numara kugenda nanjye ndi buceho, kuko byari kuzankoraho, ntabwo bari kuyoberwa ko ari njye wabivuze." "None se bigenze gute Samwe?" "Nungutse igitekerezo, ntabwo nagutererana Buranga. Iyo uba umuhungu wenda wari kwiyeranja ukagenda ugatorongera, ntiwabura n'aho ujya gukora akazi, ntiwabura n'ibyo ukora n'ibiyede wabikora n'iki byose. Ariko mu by'ukuri umwana w'umukobwa biragoye gutorongera atazi iyo ajya, urumva? Reka nkwereke, n'ubundi umupfu ntawe adapfunda imitwe." "Samwe, mbwira ndakumva. Nta kindi cyo gukora, nta yandi mahitamo mfite, ubu ni wowe ntegereje. Ndubahiriza ibyo umbwira byose, ariko ubuzima bwanjye buve mu mazi abira." "Okay, wowe ugenda ujye muri salo ujyane na Gaju, nimuvayo rwose ugende nk'uko babikubwiye, ujye kugura iyo myenda yawe, gusa ukoreshe amafaranga make ashoboka, andi uyabike, ubundi mutahe. Iri joro iwanyu barataha mu gicuku, ndabizi bagiye i Kigali kwa wa mugabo." "None se koko ubwo wowe urumva ibyo biri bumfashe iki n'ubundi nimba ndi bugume aha ngaha?" "Oya, wowe humura, icyo nshaka ni uko muryama kare. Ahubwo ujye kuri farumasi ungurire utunini dusinziriza twa Fenerega, ubundi nkwereke." Feneriga, urashaka iziki samwe? Wiba umwana, yewe wiba umwana, kandi uzi ibigiye kukubaho buranga. Utwo tunini ndakora ibishoboka byose nimujya kuryama, kuko iwanyu baraba bataraza. Ndashyirira Gaju mu gikoma cye kugira ngo aze gusinzira, kubera ko wowe unywa icyayi wakanywa igikoma, nta kintu kiri bugorane. Ubundi araza afata igikoma yinywera. Ubwo nawe uraba wamaze gupanga ibintu byawe byose, duhite tugenda. Ngo duhite tugenda? None se utwo tunini ntabwo twakwica Gaju? Nta kintu byamukoraho? Nitugenda se bwo turaba tugiye hehe? Oya, humura, turamusinziriza gusa. Icyo dukora ni uko biri bumusinzirize igihe kinini, ku buryo ibyo waba ukora byose yaba atari kukumva, hanyuma akazakanguka mu gitondo atinze. Aho kujyaho ndaba nkujyanye iwanjye. Humura, nubwo turi abakene ntabwo tuburara. Icyo abana banjye bazarya nawe uzarya icyo. Uranyumva neza samwe? Kugenda nijoro koko? Ubu se muri iryo joro turagerayo? Turagerayo, humura. Turagenda na moto ko dufite amafaranga se, kandi nta n'ikibazo. Ntuye hafi y'umuhanda, moto ziratugeza ku irembo, twinjira mu nzu. We ntugire ikibazo. Samweri we, ni ukuri mbaye ngushimiye. Ahubwo wenda reka nkore ibyo umbwiye byose, kuko wowe ndakwizeye. Uwo mwanya bahita bava ku irembo. Gaju yari yamaze kwitunganya, Buranga nawe baritunganije, bahita bagenda bajya muri salon, babakorera imisatsi, babakorera inzara. Nyuma yaho bavayo bajya mu isoko. Buranga agura imyenda yifuzaga, gusa yakoresheje amafaranga make nk'uko Samweli yari yabimubwiye, aguramo n'ivarise nziza nini y'umukara, maze mu masaha y'umugoroba barataha. Mu kugera mu rugo, Buranga yibutse ko yibagiwe kugura twa tunini kwa Feneriga, asiga Gaju mu cyumba, aranyaruka ajya kuri farumasi hafi yaho, arabigura, araza abiha Samweli. Amasaha yo kujya ku meza ageze, kuko byari bizwi ko Gaju akunda igikoma na Buranga akikundira icyayi, birumvikana ko Samweli yari yamaze kurungira Gaju. Bararya, baranywa, maze bajya kuryama. Nk'uko babyifuzaga koko, Gaju yasinziriye nk'uwapfuye, maze Buranga afata ibintu bye byose arabipakira, asohokana valise ye, afata urufunguzo rw'icyumba cyabo arakinga, arangije urufunguzo arunyuza munsi y'urugi rujya mu cyumba, maze ajya mu nzu Samweli yararagamo yo hanze, bategereza ko iwabo bataha. Kera kabaye mu ijoro iwabo nabo baba baraje, ariko n'ubundi basanga Samweli atararyama. Bamuvugishaho gato bisanzwe, binjira mu nzu. Gusa Samweli ubwo yashyiraga Feneriga mu gikoma, yashyize no mu byo kurya abakuru bari burye. Byumvikana ko yabikoze abishaka kugira ngo bose baze gusinzira havuyemo Buranga. Abandi nabo baraje bajya ku meza, barya n'umutima mwiza, barangije bajya kuryama. Samweli na Buranga nabo basohoka mu rupangu muri iryo joro n'ibikapu byabo, ariko ngo bagere ku muhanda habaye iki se? Kandi biraba ibyuya. Naho muri episode y'ubutaha, turabakunda cyane. Ciao ciao.